Yes, nongeye kugusuhuza mwa ikaze ikomeje gukurikira, ni Erickson Mfo, nongere kumva ku microphone ndi Erickson. Yes, welcome, mwa ikaze. Ese waba umaze iminsi ubona amafoto nk'aya ngaya ndi kukwereka kuri tableau? Aya ngaya y'ibishushanyo akozwe mu ikaramu, nawe ukibaza uko wakikorera iyawe. Ndagira nkubwire yuko uyu munsi Erickson Mfo yagutegura ikiganiro cy'uburyo nawe wakifatira ifoto yawe yose, iyo ari yose ushaka, warangiza ukayishyira mu buryo bw'igishushanyo kigaragara nk'aho yashushanyishijwe ikaramu ndetse iri ku rupapuro rusanzwe. Niba bibaza ngo bikorwa bite, reka mbanze nkwereke uburyo ndetse n'intambwe ku yindi uko tugiye kujyana, maze ukaza kwikorera nawe igishushanyo nk'icyo ngicyo. Ngiye kubanza nkwereke video y'uburyo uri buze gukora kopi ku magambo uri buze gukoresha ukereya ifoto yawe. Kurikira aka kavideo ka mbere kabanza, maze wirebere uburyo uri buze gukora kopi ku magambo, maze ukaza kuyakoresha muri application ngiye kukwereka, ukahita wikorera ifoto yawe. Ni iminota mike cyane, mu minota 5 uraba umaze kwikorera ifoto yawe. Reka ntagutinde rero, nkwereke akantu ku kandi. Yes, welcome, ndi Erickson. Reka nizere ko wamaze gukora subscribe niba utarayikora, maze wibuke comment niba byakunze, ubure kutubwira uti byakunze. Yes, reka dutangire. Yes, ndagira ngo mbere ko dukomeza mbanze nkwereke uburyo uri buze gukora kopi ku magambo ndi kukubwira ari muri comment, ari comment ya mbere. Reka twifashe kuri iyi video twakoze. Uraza hano, nuba uri mu kiganiro, uraza hano hasi muri comment hano, ujye kuri ya magambo na pininze, aya ngaya yanditseho pinned, aya ngaya ya mbere, aya ndi kukwereka. Uze kuri utu tudomo dutatu. Numara kutuzaho, uraza kuri iri jambo share hano. Numara gukora share, urahita uza ukore copy. Bivuze ngo ayo magambo uraba umaze kuyakorera copy, niyo uri buze kujyana muri ya Gemini. Seka nizeye ko uri buze kubikora neza, maze nubisoza ukaza gukora ifoto yawe bigakunda, uraza kugaruka utubwire uti byakunze. Yes, ni uko nguko uri buze gukora copy. Yes, ubwo rero tumaze kubona uburyo twakora kopi, cyangwa se uburyo turi buze kubona amagambo turi buze gukoresha muri application ngiye kukwereka. Noneho ngiye kuguha video iri buze kukwereka uko nawe ugiye kubyikorera, ndetse aho ukura amagambo wamaze kwibona uko uri buze kubigenza, maze video iri buze kukwereka neza uburyo uri bubashe kwikorera ifoto yawe ishushanyije. Reka tujyane akantu ku kandi, ndacyari Erickson. Reka tugende muri aka kavideyo noneho akantu ku kandi. Yes, ndongeye nkwaye ikaze, ngenda cyari Erickson ushyira ku microphone, ugiye kukugezaho n'iki kiganiro cy'uburyo wakikorera ifoto yawe ukayishyira mu buryo bw'igishushanyo ukoresheje ikaramu. Yes, reka nkwibutse yuko ikintu cya mbere uri bubanze uze muri galerie, cyangwa se ahabikwa amafoto yawe, ubanze umenye uti ni iyihe foto ngiye gukorera igishushanyo. Ngiye rero ngiye gukora igishushanyo cy'iyi foto y'aba legend babiri, Ronaldo ndetse na Messi. Ndaza rero, mbere na mbere ugomba kubanza ukaza muri Play Store nk'iguriro ry'ama application. Ni aka application tugiye gukoresha katagoye, ni aka application ka Google cyangwa se AI ya Google. Turaza hano muri search, turangize nziza twandikemo ijambo Google Gemini. Google Gemini, aka ni aka AI ka Google kitwa Google Gemini, niko tugiye kwifashisha. Dukore search. Nitumara gukora search, ako ka application dore ni aka ngaka kano, aka ngaka kari mu ibara cyangwa se kameze nk'akanyenyeri, kitwa Google Gemini, ni aka AI ka Google, niko ugiye gusacinga. Numara kukageraho, ubwo niba utagafite muri telefone, uraza ukore install hano, ariko twebwe turagafite, ubwo twe turasabwa gukora open aka application. Rero tugaruke inyuma, dore ngaka hano turagafite, ngaka hano hasi. Nawe ubwo niba wamaze kukagira, ni ako ngako ka Gemini. Ikindi ngira ngo mubwire, tukigera aha ngaha nakweretse uburyo uri bukore copy ku magambo ngiye gushyira, ndi bupininge kuri iki kiganiro muri comment. Iraza kuba ari comment ya mbere. Winjire muri comment, iraza kuba ari comment ya mbere, ukoresha uburyo nakweretse ukora kopi kuri ayo magambo. Nkwibutsa ko ni ukujya ku tudomo dutatu, warangiza ukajya ahanditse share. Kuri share ugahita ukora kopi, ayo magambo nagushyiriyemo arahita yikopiya, niyo uri buze kuzana muri Gemini. Gusa ngiye kuyakura hano kuko ikiganiro ntaragikora ngo. Nyauploadinge. Ngewe ngiye kuyakura hano ayo magambo, ngiye kuyakorera copy hano nyafite. Ngewe ubu maze kuyakorera copy, nawe uraza kuyakorera copy hahandi nakurangiye muri comment ya mbere ipininzeho. Urajya kuri share, nurangiza ubona handitse copy, copy ayo magambo, maze tuhite tuza muri iyi Gemini. Hano turaza twinjiye muri iyi application ya Gemini. Ntabwo irushya, ni application itarushya cyane. Iyi ni ifoto nari maze gukora. Uraza hano muri Gemini, hano handitse "Ask Gemini", ukandeho, nurangiza utinzeho. Numara gukanda ugatindaho, barahita bakwereka akajambo paste. Akajambo paste numara kugakandaho, ya magambo arahita azamo. Amagambo namara kuzaho, urahita uza kuri aka gasaraba aka ngaka ndi kukwereka. Numara gukora ku gasaraba, uraza hano muri gallery, uhitemo ya foto ushaka gukorera igishushanyo. Ngenda ndayikura hano ya foto, dore ngiyi. Numara kuyitikingaho, uraza ukore hano "Done". Ifoto twamaze kuyihitamo. Nyuma yo kwihitamo, ubu tugiye gukora "Done", twemeza yuko ifoto twashakaga ari iyi ngiyi. Dukore "Done". Ubwo amagambo na ya foto bimaze kujya muri application yacu ya Google Gemini. Google Gemini yacu tuhita dukora "Send" hano. Nidukora "Send", tuhita dutegereza ifoto yacu yabaye igishushanyo cyangwa se yashushanyijwe. Reka dutegereze turebe ifoto yacu uko bagiye kuyiduha imeze. Turategereza akanya. Yes, wonderful. Dore ngiyi rero ifoto yacu, aba legend babiri muri football, ifoto yabo bari kumwe. Dore ngiyi yamaze kuba igishushanyo gikoze neza cy'ikaramu. Reka nizere ko nawe ugiye kubigeragereza ku ifoto yawe cyangwa se indi iyo ari yo yose ushaka kugira igishushanyo, maze nibimara kugukundira, nyamuneka ugaruke muri comment utubwire uti "Byakunze". Ifoto rero imaze kuboneka gutya, nta kiba gisigaye uretse kuyibika muri gallery yawe. Ukoze hano handitse "Save" ahangaha hano hasi, uraza ukoreho gutya, "Downloading full size". Ubu bivuze ngo ifoto yacu yamaze kugera muri gallery. Reka turebe koko niba irimo. Turasubira inyuma, tujye hahandi dusanzwe tubika amafoto, maze turebe ko ya foto y'aba legend bacu. Yes, wonderful. Dore ngiyi ya foto yacu yamaze kugeramo. Reka nizere ko twajyanye akantu ku kandi. Nubona byakunze, nyamuneka wibuke gusiga like na comment igaragariza abandi yuko ibintu turi gukora bikunda. Reka nizere ko twabonye akantu ku kandi. Channel yari Erickson Info, naho ngiye baguteguriye ndetse ukugejeho ikiganiro nari Erickson. Yes, ciao, naho ubutaha mu bindi biganiro. Yes.